Nimba ni muri za nkugiriye inama, wamenya ko mba nta musheri ufite uriya. Uyu ni umutware. Nimba aba yagiye kugushakira ibyo kurya, ihangane naze umuhe keya. Ikintu kizajya gikukorerwa, ujye umbwira ubyumva, ari nyoko abyumve na murumuna wawe abyumve. Ariko se Mike, rwose ubu ngubu koko tuzajya duhora duhuzwa no gushwaraturana, duserera, tuvugana nabi, dutongana, eh? Icyo abivugaho. Yego Marita, ni ukuri birakwiriye ko wubaha umugabo. Uyu ni umutware. Nimba aba yagiye kugushakira ibyo kurya, ihangane naze umuhe keya. Mwubahe, nahagera wihangane, umukuremo agashati, mushyuhirize amazi, ajye muri dushe, umwiteho. Nawe ntabwo yaguca inyuma ubona ko umuha keya. Ariko nimba aza se ugatangira kumurebera ku rutugu, ntabwo byakunda. Wihangane, wihangane pe, urebe ukuntu uzajya wiyeranja umuhe keya zuzuye. Nawe ndabizi neza rwose ko iyo yabonye keya nta handi yatekereza kujya, nawe burahita atekereza ko yazikora ahandi. Ubundi niko kubaka urugo bimera. Kugira ngo se buriya amatwi arimo urupfu ugira ngo arumva? Oya, ntabwo wivuga ngo amatwi arimo urupfu ntiyumva. Icyo nakora ni igiki wa mubyeyi we? Nta kintu n'iki na kimwe nakora. Nyuma mbasha kumujyanira amazi muri dushe, nirengagije ko namuhaye keya, ati karibu umugabo mwiza ku meza, akambwira ngo yahaze. Aba yahaze nyine, hari uba yamuhagije, ntabwo ari ego mwami. Ibyo byihangane rega, nta zibana zitakomanya amahembe. Marita, ihanganira ibyabaye byose, sibyo? Byihanganire bimere nk'aho birangiye, ariko guhera uyu munsi, sibyo, umufate nk'umugabo mu rugo. Guhera uyu munsi urebe ko azongera kuzajya aza ukamutegurira icyo kurya ntakirye. Bo, reka tugende rero. Murakoze kutugira inama, tugiye kugerageza, kandi turabashimira. Rwose reka tubaherekeze. Hey, amakuru kara. Meza. Amakuru nzi ko wabuze cyane. Ndahari, nta n'umuntu uhari ku isi ya rurema nkanjye. Kare kurabeshya. Seriye. Ahubwo se uba ugiye mu duki muri ino minsi? Umva, muri iyi minsi turi mu bintu byo gutegura ikirori. Cyane se? Ubukwe bwa Pamela. Nabyo ntabyo wari uzi. Yari agiye gushaka. Niyo muntu wumvishe utabizi, abandi bantu bose barabizi. Kose mugore mwiza. Karamba. Ukoze ikibazo kandi usubize ari oronera witonze bose si abana bacu? Ni abana bacu. None se kuki ubona uwitonze umufata nk'aho atari uwawe? No kubera iki? None se ubikura hehe ko mufata nk'aho atari uwanjye? Tekereza kugira ngo utume umwana, urumva, nurangiza umuhe igiceri cy'100 ngo ajye kuzana fanta, havemo na ji, havemo n'irindazi. None se ubwo nawe wabyemeye? Wowe wabivanamo? Nyine se nawe wabyemeye? Winjira wonyine nishimye. None se nubwo utari wishimye, hanyuma se ukuri kubinshinza, yabiguze iyi note y'100 koko nk'uko babikubwiye? Nuko amakuru yose nari nyafite. Ahubwo wowe wumva amabwire y'abakobwa bawe. Umva, please, tekereza maze nkubwire. Tekereza nk'umukwe wacu wahuye n'uwitonze ari rumuha igiceri cy'ijana ngo kinde kivemo fanta, kivemo na ji, kivemo n'irindazi. Mbwira ukuntu umukwe wacu yadufasha. Iyi fanta n'ibingibi ni amafaranga umukwe wacu yamuhaye. Bahuye agenda arira, ngaho ibaze iyo maje. Ariko se papa wito, reka nkwibarize. Yishimiye ko namuhaye igiceri cy'ijana, wenda reka mbyemere nubwo ntabikoze. Wowe wampaye angahe? Abagore mupfiki no kutemera. Ariko se Marita, bose ubu ngubu koko tuzajya duhora duhuzwa no gushwaraturana, duserera, tuvugana nabi, dutongana, mba umugabo wo kwicara nserera n'umugore, iherezo ryawe ni irihe kweli? We nta nubwo ujya ugera aho ngo utekereze ibibazo iherezo ry'aya matiku n'amahane duhoramo. Atari wowe se? Atari wowe? Njyewe? Yego. Njye se nakugize? Aha, ndabizi urashoboye, ujya wemera. Ese kweri ko nzi ko nta kintu nagutwaye umugore wanjye, ko uzi ko ngukunda kandi nkubaha, usibye ibintu byenda byo kumva ko njyewe ngoranye, njyewe Peter nananiranye, ubundi koko ntubizi ko nkubaha kweri? Kugira ngo ngukorere iki kweri cyatuma? Buriya rero Peter, ibyo ukorera aha binyereka ibyo ukora hanze. Ngaho ibyo nkorera aha ngaha se cyangwa ibyo nkorera hanze ni ibiki? Si ngibi ibyo mba nkubwira njyewe, niba nshaka kwiyunga nawe nkakubwira, uhise wumva ko ubwo ngubwo njyewe mba mfite ibyo nkora ni ibiki? Ari umugore mwese uyu munsi nzi itegeko hano muri uru rugo, ikintu kizajya gikorerwa ujye umbwira ubyumva, ari nyoko abyumve na murumuna wawe abyumve. Fana witonze ko abyibuha wenyine, ubona ukuntu kibyibushye kidatekereza. Nawe uzabyibuha humura. Mba numva twe yajya arya rimwe ku munsi. Ikindi nakubwiraga rero, namuhaye uruhushya agiye kugira ngo azabonane na sheri we, tubone uko twitegura ibya bwa bukwe. Nzi ko mwemera, uba ugira ngo nzajye nandika ku cyapa ngenda aho ngeze hose, Marita ndamwemera, umugore wanjye ndamukunda, ugira ngo nzabyandike mwita icyapa mpinduka indondogozi kugira ngo ubone yuko ngukunda cyangwa nkubaha? Uragira ngo koko nzakugire ne kweli? Rero nubona agiye ntugire ikibazo, njye naramuhaye nk'umubyeyi. Ese niba wari umuhaye, njye naramuhaye. Njye ndi umutware mu rugo. Ariko nanjye ndi mama we. Uri mama we, niyo mpamvu mbikumenyesheje nyine. Icyaha mba nakoze ni iki usibye ibyo wimayindingamo? Njye ni ikihe cyaha mba nakoze? Umukobwa wawe nagende, noneho ni nawe uzabigisha n'uburara rero. Nta nubwo wanambwira uti rwose mama w'abana reba ukuntu ibintu bimeze, reba ukuntu bimeze, bizagenda gutya, bigende gutya, bice muri izi nzira bimere gutya. Ese ubwo nagira ikibazo ndakumva? Wamubwiye ko naza ameze nk'ufite ibitotsi nk'aho abyutse. None se ubwo ngubwo umwana twaganiriye ambwira ikibazo cye, ese umuntu igiceri cy'ijana ngo kivemo ibintu 800, ubwo yari gupaka uruhushya kuko ari umuhana. Ariko se ubundi reka nkubaze, ntukajye wigira nyoni nyinshi. Ubwo rero ngo babone ko uri umwana mwiza. Hari uko abagabo namwe ntazi ibintu mubamo. Banza urebe umwenda nambaye ukuntu umeze, urabona utaracitse, ntukorera amafaranga, reba uko usa. Si ndi umugore wawe, reba inkweto nambaye. None se ubwo iyo uri kunshinza ayo mafaranga wampaye unyambika n'ubusa? Tubyihorere. Ese nturi mu rugo? None se ugiye gutembera? Mu rugo se bambara ibisa nabi? Ugiye gutembera ugenda wambaye bodaboda? Si izi ngizi ngira se hari izindi wanguriye? Aya tubyihorere. Icyo nakubwenyeshaga nuko nahaye uruhushya umwana kandi nta kibagiyemo. Mbere yo kumbwira ibijya mbere, ngewe uzabanze nanjye unyiteho. Oui. Uranshaka? Ese cyacitse? Okay, ese ubwo nzaza ryari? Aka kanya nawe waba ununguye pe, gusa aka kanya ariko ubwo byihutirwa nsobeke filime nayo ndi kureba ntacyo nyite nza, ubwo ngubwo ibindi nzawukomeza mbe nyireba. Iya, filime ndi kureba y'iminde. Wirinze ahubwo nze nkurebe hakiri kare bitabwiye. Sawa. Isuku ngo nyine mbaga rwose nayisiga, Mana yanjye, ukuntu yabigeze ari ahantu haryoshye rwose. Uri kubyumva? Nanjye uzabanza unyiteho. Reba ibintu mba nambaye ubu. Abandi bagore bagenda bambaye siperi mu nzira, ngewe ungurira musazi uzi iki ni igiki? Nase uri mu nzira cyangwa Mama, uri mu rugo? rya baze riri mu cyumba papa yakuzaniye ku cyumweru. Aka ngaka ubundi ni Ni akahe? rishyashya, nturaryambara. Mwana wanjye, icyo mba ni uko mba hafi. Ubugambo bwawe buhora ubundi upfana iki n'inyonga? Mba ngira ngo utarenganya papa kandi atwitaho. Reba na Kubera shanete yanguriye nziza. Ibyo mutereta nyine ni uko ari so, nawe ukaba uri umukobwa. Tuza rero, tuza twubake urugo rero. Ibintu byo guhangana tubyihorere, urumva? Ibintu byo guhangana tubireke. Ubuse turi guha image y'abana igenda. Ubu ngubu uyu mwana ko agiye Ni wowe kurongorwa, ubintera ariko. umwana ko agiye kurongorwa, ubu uzamwigisha Ni nama wowe ki? ubintera. Ntabwo wanshatse meze gutya, nari mwiza. Umeze nabi. Ariko kubera ibintu ugenda unkorera buke buke, nanjye bizagenda Chérie, bibiri. reba itoto ufite ubwo koko uragaragara nk'umuntu ufashwe Kubera nabi. se kumpa 2000, ntabwo ujya mu kabari ukarya 10,000? Uragaragara nk'umuntu usa nabi. Nyine ntabwo ujya mu kabari ukarya 10,000? Oya. Ntabwo nagusanze inshuro zingahe nubwo utambonye uri kurya inkoko wenyine, uri kunywa n'ibindi bintu ntazi ubwoko bwabyo? Kuki utabizana ngo dusangire n'abana bawe? Noneho urangenzura. Ahubwo papa, mama nta nubwo Nakubonye akiyisukisha, asigaye atega ibitambaro nk'abasazi. Nakubonye nihitira, sinakwiyeretse, Ubwo narakwihoreye. nawe wari uri kumwe n'undi muri kuyisangira, ntacyo ibyo nabyo Hari ikibazo ibyo se? nabyo ndabimenya. Hari ikibazo se? Njye narakubonye ntiwambonye, none se uranshinze iki? Icya mbere rero nkubwira cyane kimwe, sibyo? Banza wisubireho mbere yo Mba maze kumbwira ibintu nkubwire. byinshi. Mba maze nkubwire. Uba umugabo mwiza, uhe n'abana bawe urugero. Ibintu byo ukora se Mukobwa ntabwo wanjye, ubizi hari cyangwa ikibazo ugira ngo dufitanye? mbivuge bumva? Ikibazo dufitanye, ahubwo hari ikibazo mfite, papa. Ariko se mami, reka mbibariza akabazo. Ubu koko iyi niyo mvugo uri kunywa? Nzafata umugabo wanjye gutya nk'uko uri gufata? Wito, bucecetse, mbanze mvuga ikibazo cyanjye. Rata papa, ikibazo nayo mfite, mama asigaye atega ibitambaro nk'abasazi, ntabwo akisukisha. Nga mvugira, mwana wa. Ngo kisukishe? Reba ibitambaro afite, uzi ko adusebya? Nk'abo basirimu tujya dutemberana bagenda bati: "Mama wa Runera atega ibitambaro nk'umusazi," kandi atari n'umwadeperi. Ariko twarabivuganye, mama kanatire niko kamugwa neza. Mama, nibyora. Kamugwa neza Nanjye cyane. nshaka gusa neza nk'abandi, mwana wa. Ni ukuri pe, papa Ntabwo aradusebya. ntibyambera. Gusa uragira ngo agire imisatsi nk'iyi ya Witonze w'umwadeperi? Nabibwire pe, nzaye ngende mugereho, ndabona gukora ugiye no kugera. Amasaha ageze aha se bari bagiye kungira nabi, simbizera. Nshobora kugenda ugasanga neza gusa singende kiyaje Imana, ariko niyo yo kurinda n'umwami ubundi nta nijoro yo kugenda wenda birambera amahire birayi byaneba amaraso pe. Nta ijoro ryageze n'amatara ya kaburimbo yatse, mba no mu muhanda. Tuzabikemura, nta kibazo. Gusa icyo namubwiraga ni ukugira ngo nimba ashaka ko tubaka urugo, urugo rwacu rugende neza kandi rube mu mahoro, mu ntonganya. Abana banjye ntabwo barabona ngo ukubita, nta n'urutoki ndamutwaza. Hari ibyo mwari mwabona? Nuko wihorera. Nuko se ubu wandusha imbaraga? None se utaha utambwira nabi? Oya, nuko wandusha imbaraga. Tugeze mu cyumba baba bari kumva. Ariko si ibyo mu cyumba. Pima amaboko turebe. Mama, ntabwo byagakwiriye kuko muganatonganiye imbere yacu. Icecekere nawe, uzarubona, uzarwubaka, uzabibona. Wintegera umwana iminsi. Oya mama, wintege iminsi ni Wintegera umwana Ntabwo iminsi. nguteze iminsi. Ukuntu wihaye mama. Baravuze ngo ushaka kubaka ngo urugo nk'uko nyina yubatse ngo amara amazu. Nawe nugenda nyine ntiwihanganire nk'ibyo byose akora, kuko uwo agiye gushaka ni nkazo. Ko rero uba wigize marayika ngo nta kintu ukora? Oya, ntacyo nzi. Niba hari icyo uzi wowe se, hari icyo wambonyemo yenda wavuga? Ntacyo nzi. Turi kwa Moyize, ntabwo nabonye ucira isiri. Kamikazi, bimbwire se nimba utamuciriye isiri. Njyewe wigeze ubona njye isiri irihe se? Isiri irihe? Si utangiye isiri se rihe? Ntukajye unyinisha, ntukajye unyinisha.